muri company ibazwa mu gice kitwa wellness. Icyo kitwa wellness cyangwa se kirimo companies zifasha abantu ko bagira ubuzima bwiza, babagira bakwirinda indwara z'ibyorezo no kuba baba bafite muze mu mubiri wabo ibibafasha cyangwa se abasirikare bakomeye barinda umubiri, hanyuma bikabafasha mu kuba bagaragara neza no kuba batasaza vuba cyangwa se badasaza bigendanye n'uko imyaka yabo ingana, ahubwo baguma kuba bakomeye no mu busaza bwabo. Hanyuma iyo company ikaba ari company ikaba arimo company zitanga iyo serivisi, hanyuma akaba ari nayo company ishobora kuba yagufasha mu gihe ukora n'abantu benshi mu buryo bwo kubafasha muri ubu buryo bwo kuba bamera gutyo, bagira umubiri ukomeye, babayeho neza, ukabarizwa mu gice cyitwa wellness, ahantu batanga serivisi z'uko abantu bamererwa neza, bakomeza umubiri wabo batasaza nabi, basaza bakomeye. Nkaba ubarizwa rero mu gice Poison Pills ya predictinze ko ushobora kuba hagati y'umwaka wa 2026 umwaka wa 2026 niho yabariye ko miliyoni ya mbere y'abamiliyoneri, ni ukuvuga miliyoneri miliyoni imwe ya mbere bazava mu gice cya wellness industry. Hanyuma rero iyi kampani ikaba yaragaragaye dushingiye kuri facts zitandukanye ko iri muri iki gice. So ni ibintu byiza cyane kuba ukorana na Last Motion Global, ahubwo mikoranire yawe na Last Motion Global tugiye kureba mu gice cya kabiri, nkuko twarangije igice cya mbere tubonye ko kampani iri ahantu heza. Reka turangize igice cya kabiri na none, cyangwa se turangire tumenye none aho Alliance Motion Global igana. Hanyuma rero dukomeje twihuse, iyi kampani iri muri kampani za mbere cyangwa se kampani iz'imbere iri ku isonga muri kampani zigufasha kuba wabazwa muri gice cya wellness no kuba ufasha abantu, ubafasha kuba bagira ubuzima bwiza, ubafasha kuba bakwibera abakoresha ubwabo ku giti cyabo cyangwa se bakwigenga ku gihe cyabo n'amafaranga yabo. Ni business ushobora kugendana, ni business ushobora gukorana n'umuryango wawe. Hanyuma Last Motion Global igufasha kubarizwa mu bantu bakora business ifasha abantu muri rusange. Hanyuma Alliance Motion Global ni kigira company iza muri company ziri ku isonga mu kuba iri muri company zifasha abantu kugira wellness cyangwa se kuba bari mu gice kibarizwa muri company munoze mu gice kibarizwa imbere ku isonga mu gutanga service za wellness cyangwa se mu gutanga services z'abantu kuba bagira ubuzima bwiza. Icya mbere ni muri company za mbere zita ku kintu cyitwa umusoro. Alliance Motion Global ikaba yishyura umusoro, iri muri kampani 1000 za mbere zishyura umusoro neza mu gihugu ikomokamo, ari igihugu cya Philippines. Hanyuma no hano mu Rwanda ikaba iri muri kampani zitanga umusoro cyane cyane kuri buri kintu cyose, kuri buri producer asanga bagoreza fakture ya IBM, hanyuma no kunoze no kuri hand cashment ukora uzasanga bakuraho ay'umusoro. Hanyuma ikaba ari company yahawe igihembo cy'uko ari Asia's most outstanding sales company, ni company ikomeye cyangwa se icuruza produit nyinshi kandi ikanacuruza neza kuri ku mugabane wa Asia. Hanyuma ikaba ari company nanone ifite product nziza cyane z'amasupplement cyo twita Asia's most outstanding for supplement. Umugabane wa Asia hari supplement nyinshi zigiye zitandukanye zihava, ariko inyinshi zihava uko zigiye zitandukanye zikomeye zihagaze neza zifite abakiriya zifasha abantu benshi mu batandukanye niza Alliance Motion Global. Ingiye rero gukoreka icyerekezo turimo turarebera hamwe icyerekezo cya Alliance Motion Global muri wellness. Ni uzumva kuko nawe uri muri wellness cyangwa se uri muri babandi Poison Pills yavuze. Hanyuma rero system yacu ifite management ifite experience yo ku rwego rwo hejuru. Management yacu ni ukuvuga ngo ifite experience y'imyaka igera kuri 90 y'ababodies ushyize hamwe, kubera yuko babanje gukorana na companies zikora nka Alliance Motion Global ku rwego rw'isi, hanyuma baza kunononsora ibyiza by'izo company byose baza kuzidusangiza angaha muri Alliance Motion Global. Hanyuma na challenges zitandukanye Alliance Motion Global zari guhura na Alliance Motion Global buri gihe, sanga Alliance Motion Global
itahura nazo kubera yuko ifite ibishingiye kuri experience y'abayobozi bayo bazirinda bakanazikumira zitari zagera. Hanyuma rero abayobozi ni abantu bafasha abantu mu gutraininga, ntabwo ari abayobozi gusa, ahubwo bari mu bantu bafasha abantu gutraininga no kunonosora zino training zitandukanye tugenda dutanga. Hanyuma akaba bafite uburyo bwa expansion company, ikaba ifite uburyo bwo kwaguka ku rwego rw'isi. Hanyuma iyi company ikaba ifite ama office arenga 200 mu mugabane ikomokamo, hanyuma ikaba ifite nanone n'andi ma office atandukanye kuri umugabane wa Afrika n'indi migabane itandukanye, ariko umve ngo ni company igenda ikura imikurire yayo. Hanyuma rero hari skills ukwiye kugira mu gikorana na Smosh Global, ugomba kumenya icyo bita prospect list, wayikora gute, ugomba kumenya ngo inviting gute, ugomba kumenya ngo types of invitation cyangwa se invitation igira ubwoko bungahe, hanyuma presentation nazo zigira ubwoko bungahe, ugomba kumenya ABC rule, ugomba ku applyinga 24 to 48 hours rule, hanyuma ugomba kumenya na goal settings. Hanyuma rero ibi byose ni skills ukwiye kuba ufite ziri basic uhabwa na training zitangwa na Alliance Motion Global, cyane cyane muri izi training dukomeza tubatumira mu buryo bwa buri munsi. Gukora prospect list ni skills ikenewe, iri basic, kubera ko ntabwo ushobora kuba wagera ku bantu mukorana, ntabwo ushobora kugera kuri ku rwego rwo kuba ufite team na network utaraciye gukora prospect list. Hanyuma rero no umuntu ushobora kuba yakora prospect list abakeneye gutera intambwe kumenya ngo ni inviting gute, hanyuma umara kumenya ku invitinga ukamenya ubwoko bwa invitation, hanyuma wamara kumenya ubwoko bwa invitation ukamenya presentation, ubwoko bwa presentation ukamenya uburyo bahagarara hagati y'umuntu watumiye n'umu applying wawe ugiye kumusobanura cyangwa se n'undi muntu ugiye kumusobanura, ukamenya uburyo bakora follow up, hanyuma ukamenya n'uburyo proceeding. Ukora invitation gute rero? Ukora invitation ukoresha form, ukoresha family, occupation, recreation, hanyuma na message. Ibi rero ni script ugomba kugenderaho, ndakwiye kurengaho, cyane cyane umuntu urimo urakoresha telefone ugomba gukoresha ibi bintu. Hanyuma rero ugomba kumenya ko uyu muntu afite famiye, kandi ikibazo cya famiye kiba kiri sensitive, nicyo kintu cya mbere uheraho, nyuma kumubaza hi how are you, amakuru yawe, amakuru y'iminsi, mubaza famiye. Hanyuma imaze kumubaza famiye, mubaza occupation, na cya kabiri ahakura amaronko aho ngaho naho ukamubaza, hanyuma ukabaza recreation, igihe abonamo umwanya wo kuba yaruhuka, hanyuma icyo gihe akaba ari cyo gihe tangamo message. Dukomeje twose rero dufite materials ziri needed mu rwego rwo kuba wagira gute wakora business neza. Hari ikayi n'ikaramu, ibyo ngibyo agakayi gasirimutse gatoya kagufi, nta mushobozi kukabona cyangwa se ukabona ahandi hantu wandika, ariko ari ubwoko bw'ikayi nziza ugomba kwitwaza, hanyuma ukagira n'ikaramu isa neza. Hanyuma rero nanone ugomba kugira ikintu cyitwa clear book na brochures, hanyuma clear book ni igitabo kimeze nka registre ujya kurebamo, unakoramo follow up cyangwa se unandikamo ibintu bigiye bitandukanye bigendanye ahajya bari ku muntu runaka, kugira igice cyo kuba yaboneka, yabona igice cyo kuba harimo amazina ye, nimero ze, igihe mwahuye, comment, uburyo yafashe business, igice yakunze, byose ukaba wabigira. Hanyuma ukaba wagira ubuhamya bugiye butandukanye wamusharinga, yaba uri muri telefone, yaba ari ku mafoto, ariko byibuze ukagira aho ashingira mu bifatika nanone mu gihe umaze kumubwira business uburyo ikora. Hanyuma ukagira ikintu cyitwa business card ushobora kuba wamusigira kugira ngo abe yagira gute, abe yasigarana contacts zawe kugira ngo binakorohere gusharinga contacts zawe. Hanyuma mu gihe urimo urakoresha telefone muri invitation, hari uburyo ukoresha telefone, iyo urakoresha telefone ugomba kuba uri excited, niwe ari ibintu biteye ubwoba wenda usakuza cyane, none niwe ari ibintu bi discouraging urimo uravuga gahoro. Hanyuma ugomba kugira script, script nakubwiye ngo igomba gushingira kuri ya form. Hanyuma rero script ukayikora, hanyuma iyo uri muri personal invitation ugomba kumenya ko
ikintu cyitwa dressing gikora cyane cyane kandi kinafasha. Hanyuma ugomba kugira types of invitation, one-on-one invitation cyangwa nako one-on-one presentation, types of presentation, wamenya ngo wa presenter gute one-on-one bigusaba kuba ugaragara neza kandi kuba usobanukiwe business, kuba ushobora kubasubiza ibibazo bigiye bitandukanye iyo uhuye n'umuntu one-on-one. Hanyuma ikintu cyitwa house meeting, kuba wamusanga ahantu atuye cyangwa se mukaba mwahura mu nzu yawe, nabyo ugomba kuba umenya ko ibyo bintu byose ugomba kubikora uri kumwe na applicant wawe cyangwa se wabikora ufite skills zihagije zo kuba wasobanura kuri business yawe. Hanyuma office presentation ni ibisanzwe abantu babahari bashobora kuba bagufasha. Hanyuma rero ikintu cyitwa ABC rule, icya mbere wowe uri umuntu witwa A yitwa advisor. Advisor ni wa mu applying wawe, hanyuma bridge akaba ari wowe, hanyuma customer akaba ari C, akari wa undi wa mu invitees. So iyo umaze gukora presentation hari ibibazo bakubaza bitandukanye bigenewe na business wa presence. Hanyuma rero ibyo bibazo bigiye bitandukanye iyo ugiye kubisubiza hari bimwe muri byo bishobora kuba bigoye kubisubiza. Rero uhita uba applying ikintu cyitwa ABC rule. Iyo ikibazo kije ukaba udashoboye kugisubiza, iyo hafa aho ngaho hari umu applying cyangwa se umushobora kuba gufasha gusobanura, uhita ujya hagati ukaba bridge, hanyuma applying akaba advisor, hanyuma C wa customer akaba wa muntu watumiye. Hanyuma rero kugira ngo baganire hari edification, hari introduction ugomba gukora. Introduction rero kugira ngo uyikore nubwo ngo urabanza ukamakinga aba bantu ku rwego rw'uko bashobora kuba umwe ari comfortable kugisha bigenzi, ugomba kumakinga shuwa ko uvuze ko uyu mu advisor ari capable yo kuba yafasha cyangwa se ari umuntu usanzwe afasha. Hanyuma nanone ugomba kumvisha customer ko nta kibazo ya feeling free ko yabaza bishingiye ku bumenyi bwa runaka, cyane cyane advisor ni ugomba kubanza kuvugwaho cyane kugira ngo uyu a feeling free yo kuba yamubaza. Muvuga mu bigwi bye, muvuga mu byo yakoze, muvuga ku rwego rwa team agezeho, ku rwego rwa business arimo arakora n'uburyo arimo arayikora. Ushobora kuvuga rank ye, ushobora kuvuga experience ye muri business, ushobora kuvuga n'ibikorwa bye bigiye bitandukanye. Hanyuma wowe uri hagati uri bridge, bose barakuzi, wowe nta kintu uri bukoreho, customer nawe ugomba kumwintroducinga nk'umuntu mushya, nk'umuntu wizera, nk'umuntu ubona ko mwakorana business, hanyuma kugira ngo na advisor ashobore kuba yamusobanurira business ashishikaye. Hanyuma rero ubwo iyo tuvuze advisor aba ari upline cyangwa se top earner cyangwa se BOD cyangwa se ari speaker bureau, global ambassador, cyangwa se millionaire circle member, ibintu nk'ibyo ngibyo. Hanyuma uyu ni wowe uri hagati nka bridge, hanyuma hasi aba hari umushyitsi cyangwa se umudownline cyangwa se prospect. Uwo icyo ukora rero wowe uhagarara hagati yabo. Hanyuma rero iyo urimo setting goals zigomba kuba ziri smart. Cya mbere specific, nuko zigomba kuba ziri specified. Ugomba gu-specify what type of goal do you need to achieve. Hanyuma icya kabiri iyo tuvuze specify kuvuga ngo ni iki ngiki nshaka. Niba ari ikibanza i Bugesera cyangwa se ikibanza muri Kigali Nyamirambo cyangwa se imodoka cyangwa se kugenda cyangwa se kugira ikintu runaka ugeraho mu buzima bwawe utari ufite, kigomba kuba kiri specified. Hanyuma icya kabiri kigomba kuba kiri measurable, you can measure. Nuvuga ngo iyo ikintu kiri measurable, nuvuga ngo you can put numbers and then you can divide into partially bigendanye n'igihe urimo ura partially. Iyo tuvuze partially bigendanye n'igihe uwinjizamo amafaranga, niba waninga per week, niba waninga niba ukora cash method yawe per month, niba ukora cash method yawe bigendanye n'uko uyikora, ariko you know ko biri measurable. Like I need abantu dukorana team ingana gutya kugira ngo mbe nagera kuri izi nzozi, ugomba kuba wabimejoringa ukaba wamenya ngo imibare ikoze irya. Hanyuma attainable is something that you can attain to, ni ikintu ushobora kuba wageraho, ni ikintu bishoboka bigushobokera within your power. Ntuzicare ngo uvuge ngo nashaka kuba Elias Muhoozi mu byumweru bibiri, ntabwo bishoboka. Hanyuma realistic ni ukuba biri real koko bikoreka. Hanyuma time bonded, iyo tuvuze time bonded ni ukuvuga ngo biba bifite deadline cyangwa se biba bifite igihe
zarenga. It's a period of time. Nubango iyi period zarangirana n'ibingibi hanyuma ndongere gufata indi. Hanyuma rero muri gihe ugomba kumenya yuko buri step umakinga bisaba ugomba gufata ugomba kuba it towards your goals. Ugomba kuba yerekera you focused kunoze ku ntego yawe cyangwa se kubyo murakora. Murakoze cyane rero. Ari byiza kubana namwe kuko nayo nagasezanyije ino training ntaga training itwara igihe kirekire. Training y'igihe kigufiya training yo kugira ngo twibutse bimwe mu byo tukiye kuba twakora muri Alliance Mushuro. Ukurangiza rero buri kintu cyo cyose keneye mu buzima bisaba kuba wakivunikira, bisaba kuba wagikorera, bisaba kuba wakirwanirishaka kurenza ibindi bitandukanye. So stay focused. Niba hari ikintu wumva ukeneye mu buzima, ibyo watekereje byose ushobora kukigezaho, ukaza ukicara hasi ugatekereza ibyo bintu bikarangira ufasha umwanzuro wabyo ko ugomba gukora iki ngiki kugira ngo ube wagera kuri kiriya. Ibyo biracyari ukuri na n'ubu kuko nibyo ukwiye gukora. Ni ukuvuga ngo ntuzigere ufata umwanya wawe nanone ngo wicare ujye gutekereza ngo ni gute nagereho kandi waramaze kubikora. Niba warabikoze biha agaciro ahubwo komeza ubishimange, komeza urebe ukuntu waguma kuri uwo murongo. Niba warawutandukiriye gerageza urebe ukuntu wagarukaho, ariko umurongo uracyari wa wundi. Bya bindi umutima nama wawe kubwiye ko ugomba kubivunikira, ibyo ngibyo ukwiye gukora. So ladies and gentlemen, ahangaha niho training yacu irangiriye. Nahangaha niho uzasubira ku munsi w'ejo. Ndabaha link y'umunsi w'ejo. Ku munsi w'ejo dufite product training. Tuzahera mu gice cya mbere kivuga kuri product. Byageza ryo kubana namwe, let's share the link, let's attend the training, let's have the good learning and listening attitude. Nibwo tuzagera ku byo twifuza byose mu mikoranire yacu na Alliance Mushuro Group. Ndashimira cyane Upline Landwa, ndashimira cyane Upline Esperance Mukabaranga, ndashimira cyane Malika Clementine. Milika Clementine, thank you very much. Ndashimira cyane abandi bose twagiye twatendinga. Ndashimira Ndayambaje wakoze cyane kwa attendinga training yacu, thank you very much. Byaba byiza tugiye tubwira n'abandi batandukanye bakaba baza. Ndashimira Eric Upline Eric, thank you very much. Reka dusharinge the link, reka dukomeze muri consistency yacu cyangwa se dukomeze kugumishaho no gushyiraho ishyaka by'ukuri hamwe na Alliance, hamwe n'Imana na Alliance Motion Global. Ibyo dukora byose bya buri munsi goals zacu tuzachivinga akabuza. Reka rero dukomeze kuba consistent. Mbifurize umunsi mwiza, mugire guhaha no kuronka. Ari kumwe nanjye marketing assistant, marketing coordinator wa Alliance Motion Global. Ciao, ciao.